ibintu byoroshye kugira ngo ubone medi afite ababawansa barenga 200 ababawansa barenga 20 bose bari ruhande rwa medi ntabwo ari birakomeye cyane kugira ngo urebe uburyo bari kumutwara ntabwo wabona interview ya medi birakomeye cyane kugira ngo mubone ababawansa benshi cyane barenga 20 bose bari ruhande rwe ku rukuta rwacu rwafite ku mavuta ni hantu honyine wasanga ibintu nk'ibi ngibi ndenganye ntabwo nageze kugira ngo mbone interview ya medi ariko byari bikomeye cyane ababawansa ntabwo babyemeye stay in touch.